Hari inkuru zitangirira mu magambo akomeye, izindi zigatangirira ku ndahiro. Hari inkuru zinatangirira mu masezerano atandukanye. Iyanjye yo reka nyihere ku kintu cyoroshye cyane, ariko ku buryo icyo kintu ntigeze ntekereza ko kizagira impinduka ku buzima bwanjye. Icyo gihe nari nkiri umunyeshuri, nigaga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye. Nari mfite imyaka 19 y'ubukure. Umutima wanjye wari wuzuye inzozi nyinshi zitandukanye, ariko nta n'imwe nari nzi ko izangeza ku nzozi zanjye. Iminsi yanjye uko yari iteye, ibyumweru byanjye byabaga birimo amasomo, byiganjemo ibizamini bitandukanye n'ibihe byo kwibaza icyo nzaba cy'ejo hazaza. Umunsi umwe, hari nimugoroba, nari ndi mu cyumba cyanjye, mfata telefone mu ntoki, ndi gusimburanya amafoto kuri Instagram. Gusa nta kintu cy'umwihariko nashakishagaho, nagendaga gusa mpinduranya amafoto, ngenda ndeba. Nuko ubwo nascrollingaga amafoto, nibwo nabonye ifoto y'umukobwa itandukanye n'izindi zose narebaga. Mugezeho ndahagarara, ifoto ndayitegereza, ntangira kuyizoominga, ngakora zoom in, ngakora zoom out. Ntabwo yari ifoto y'umunyamideli, ntabwo yari ifoto y'umuntu we yerekanaga, nta kwiyerekana gukabije kwari kuyirimo, ni amashusho ateye isoni yari ayirimo, ariko hari ikintu cyari kiyirimo njye narebaga. Nabonaga ari ifoto yuzuyemo amahoro, irimo inseko nziza. Mbese inseko ye yari itandukanye n'iz'abandi bose bifotoza bashaka ngo tubarebe. Yari iy'abantu bazi gutuza icyo ari cyo. Foto nayitinzeho, ndayitegereza. Nafashe umwanya muremure ndeba iyo foto, nsubiza amaso inyuma ndayireba, nyisubizamo ndayireba, ifoto nyigira nini ndayireba, nkayigira ntoya nkayireba. Ngiye kumva numva mu mutima wanjye mfitemo ikibazo, ndimo nibaza ati: "Ese ni igiki gituma iyi foto nayitinzeho bene aka kageni?" Gusa sinabonye igisubizo, ariko intoki zanjye zo zari zamaze gufata icyemezo cyo kwandika. Nandika kuri iyo foto, nanditse ubutumwa bugufi cyane nabutekerejeho umwanya munini, maze nandika amagambo agira ati: "Muraho, nifuje kukubwira ko inseko yawe ituje." Maze kubwandika ndabwohereza. Maze kubwohereza, telefoni ndayifata nyishyira hasi. Umutima wanjye urateraguzwa, utera cyane nk'aho nkoze ikintu kidasanzwe. Sinari mbyiteze, yewe sinari niteze ko ubwo butumwa nohereje ndi busubizwe. Nta gisubizo nabibonagamo, sinari nizeye ko ari bunsubize. Byari ubutumwa bw'abantu babarirwa mu magana, ibihumbi batandukanye natekerezaga ko bashobora kuba bandikira iyo foto kuri Instagram nyine, kubera uburyo iyo foto nayibonaga yari itandukanye n'izindi zose. Ndategereza, maze hashira iminota myinshi nta kintu kibaye. Gusa hashize isaha, nari ntangiye no kwibagirwa ko nanditse. Ngiye kubona numva telefone irasonnye, iravibura nyine. Kumva ubwo yaransubije. Ubutumwa bwari bugufi cyane ariko bwuje ikinyabupfura. Yaransubije ati: "Muraho, mwiriwe neza." Sinzi impamvu ayo magambo atatu yankoze ku mutima kurusha amagambo yose nigeze numva. Yari yuje icyubahiro n'ubwitonzi. Ibyo byonyine nibyo byari biyihishe inyuma. Uwo munsi akimara kunsubiza, nibwo ibiganiro hagati yanjye nawe byatangiye. Twarandikiranye karahava. Ku munsi wa mbere twavuganye iminota mikeya, ku munsi wa kabiri iminota iriyongera. Ku cyumweru kimwe twari dusanzwe tubwirana uko umunsi wagenze. Mu kwezi kumwe twari tumaze kumenyerana kurusha uko narinze abantu benshi twigeze kumenyana imyaka myinshi. Yambwiraga ko atuye muri Kenya, nanjye nkamubwira ko ndi umunyeshuri mu Rwanda, ariko mfite inzozi zo kuzakora, zo kuziga nkarushaho nkaminuza, zo kuzabaho neza. Yaranyumvaga akantega amatwi. Nari nkiri muto, ariko yumvaga amagambo yanjye nk'afite agaciro gakomeye. Narabyumvaga iyo twabaga tuganira. Iminsi yahindutse amezi, amezi ahinduka imyaka. Mu myaka 4 yose twavuganye, buri munsi hari iminsi twasekaga, indi tugaceceka, indi tukabwirana ibitubabaje, tukabwirana abandi. Nubwo tutigeze tubonana imbona nkubone, hari ikintu cyari kimaze kwiyubaka hagati yanjye nawe, icyizere gikomeye cyane. Nari ntangiye gukunda atari iby'ifoto, atari ijwi gusa, ahubwo mu mutima wanjye nabyumvagamo. Sinari nzi ko ari ikintu kinini atari yarambwiye, kandi sinari nzi ko urugendo rwanjye ruzarangirira ku kintu gitandukanye n'ibyo natekerezaga. Brenda wanjye, yambwiraga ko yitwa Brenda, atuye muri Kenya.